gutegura ameza. Yego. Ntambara tuhari. Yego. Ni umugati wa umugati warangi washize. Ni gute umugati warangira? Sinakubye ngo iyo papa wanyu atarava ku kazi muzaze muvuga mbere za numugati. Nibagiwe kandi ejo nawuhaye karabo. Umugati wa nyuma nawuhaye karabo ejo. Ako sha amati kugira wa mwana we. Amati kugira. Genda none aka mama Chantal umubwire ngo agwaguhe umugati uzane. Ego mama Chantal yatubwiye ngo nitwongere kugira hariya tutajyanye amafaranga. Ajya nsebya mu bantu ngo nago tujya twishyura buri munsi tujya dufata ideni. Tujya dufata ideni se iyo nyamwishyuye naga ajya yishima. Genda umubwire yagwe nzayamuha ejo. Nzamuha amafaranga ye yose ejo. Yanze kumpa igitunguru ngo njyana. Genda guhe. Ndahita namuhamagara n'ugaruka cyangwa ni imitwe yawe nawe nta kibazo rekandi gira vuba n'ikibazo urabunywa icyayi ntabwo nanywa icyayi cyane ubwo nge ndaba ninyweye icyayi rero wenyine uranywa icyayi kira nakubuje isukari nyinshi urushije isukari nyinshi uzajya muceceka muceceka nace nge naramubyiye ngo azaza kubyira mbere nagire vuba ugataruke ubwo se yakomanga nago yajyanye urufunguzo rwe koko usuri umukobwa bari mu biki abari mu biki koko kugora umuntu gusa Sheri, uziko tugize abashyitsi kandi niba abandi wari wemereye ngo uraza kogosha umwana wawe se muri iki gitondo abantu bataranywa icyayi mubihorere ngiye kumufungurira ariko nawe ntugatange gahunda zo mu gitondo wajya utanga gahunda ya nimugoroba ra nawe arakobanga wagira ngo Ako nyine mudusuye mu gitondo. Ndabwo ari mu gitondo cyane. Ni mu gitondo. Nanyuze hano kugura. Ndabona mwebwe mwabonye nini kweri. Nayibonye kabisa. Nari kuzigurisha ngahe se noneho? Ewa, nayitumye komande umuntu yayizaniye. Igeze ku madorari angahe? Ni amadorari ijana. Ego mana. Noneho. Sinzi niba ari buri munsi. Urabona ko ari kinini. Ni kinini kweri. Ntabwo kameze nk'aka mwaka. Oya. Ariko ko ndi kumva hano muhumura amagi. Oya, ntabwo ari amagi. Ubwo nyine ni ibiryo twatetse ejo. Muzanye ibiryo kandi sa twebwe turashoje. Ariko nta biryo biharere ga, hari kino cyayi gusa cya mukaru nyine. Yasinywa icyayi cya mukaru kizana indwara. Basanga ariko kiri kuzana n'ikibazo cya corona kubera mu ndagiye nabi coronel kumufata. Yee. Yee, twebwe twikundira icyayi cya mukaru. Hirya iri iwanyu se bimeze gute? Ndakubwiye ceceka. Ceceka, ceceka. Kujye wi. Kabaye iki? Amagi yahumura kuva mbere. Oya ntabwo ari kuva mbere. Ntegoma. Butera! Butera! Karame! Baguhaye amafaranga?
Amakuru ni ya corona. Corona imeze nabi, umva nkubwire madam.
amakuru ameze nabi ya corona burumuntu wose dore nguze idolari ijana idolari ijana nyine uranzigiraho duke babarira babarira amata babarira ese warangije icyayi icyayi cyane mwatanze cya mukaru nta n'amata ubwo mufite amata murayabise nta n'abashitsi ngo mubashyiriremo gatoya mana yanjye we ntabwo tujya tunywa amata nyayo icyayi cya mukaru kirahananiye ndaza kurwara igipfu ni ukwihangana nyine nicyo twamenyereye none se rajyana n'icyo gikombe ndabizi bye mugira umuntu mwiza akini muntu mwaka kakitu katabasaidia njo dawa ya corona unaona nilitumana komande wabuki ngo komande ya komande gisi birivyo njo dawa ya corona komande turayifite kende nawe uravuze ubwo ngira ngo bamaze kumuna ahubwo n'ikindi sinshaka n'undi mushitsi mu gitondo hano iwanjye niba ari no byo kogosha ahubwo abikureho abantu bose yahaye randevu n'abatelefoni ababwira ko atazabakorera imisatsi oya ndarambiwe icyo ni ibiki sinshaka umuntu uzaza uza kumusura muri iki gihe nta gusurana we aje rero n'urucupa rungana nk'isi yose wagira ngo ni ikintuze cy'amata ingongoro y'amata ngo ni sanitayiza ubwo iyangira asa gute se yeyijyane ntabwo sinshaka n'umushyitsi hano ese gutera ko wasize nawe kano kantu hano